Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kantangire mbifuriza amahoro y'Imana, impuhwe n'imigisha aho muherereye nshuti bavandimwe, nshuti bakunzi ba Abu Badawa. Uyu munsi tugiye kuganira ku munsi uzwi cyane ku isi hose. Uwo munsi nta wundi ni umunsi witwa Saint Valentin, abantu benshi bakunze kwita umunsi w'abakundana. Ni umunsi wizihizwa cyane, ugashorwamo amafaranga menshi, impano nyinshi n'indabo, ubutumwa bw'urukundo n'ibindi bikorwa byinshi bitandukanye nk'uko mubizi. Ariko se nshuti muvandimwe, wigeze wibaza uti ese uyu munsi waturutse he? Ninde wawutangije? Ni iyihe mpamvu, ni iyihe ntego nyamukuru yashakaga kugeraho atangiza uyu munsi? Kandi se ni gute idini ya Isilamu iwufata? Uyu munsi turasesengura inkomoko ya Saint Valentin, tugaragaze impamvu abayisilamu batayizihiza, tunasobanure ingaruka mbi ziwukomokaho, cyane cyane ku rubyiruko n'imiryango muri rusange. Muvandimwe, ndagusaba kuntega amatwi ukumva neza iki kiganiro, kuko iyi nyigisho ishobora guhindura imyumvire, kuguhindurira imyumvire no kugufasha gufata imyanzuro myiza mu buzima bwawe, ntuzicuze ahazaza. Ese wigeze wibaza ko uyu munsi ushobora gutuma abana b'abakobwa benshi batwara inda zitateganyijwe, ubuzima bwabo bukangirika, n'indwara zitandukanye zandurira mu mibonano zikabafata zikabica ubuzima bwabo? Reka rero dusobanure uyu munsi wa Saint Valentin, hanyuma nujya unawizihiza ujye umenya inkomoko zawo, umenye n'abawemerewe n'abatawemerewe. Wowe rero tugiye kubana muri kiganiro bwa mbere, reka mbanze nguhe ikaze kuri Abu Badawa. Ukore subscribe rwose, ndabigusabye, ukore no kunzogera kugira ngo ibiganiro nk'ibi ngibi bijye bikugeraho buri uko bishyizwe ku rubuga. Twinjira mu kiganiro cyacu bavandimwe, tugiye kurebera hamwe Saint Valentin, inkomoko yayo n'impamvu abayisilamu batayizihiza. Icya mbere, turarebera hamwe inkomoko ya Saint Valentin. Bavandimwe, izina Valentin rikomoka ku muntu witwaga Valentin, wari umupadiri wabayeho mu gihe cy'ubwami bw'abaromani. Yabayeho ahagana mu kinyejana cya gatatu nyuma y'ivuka rya Yesu alayhi salamu. Icyo gihe umwami w'abaroma witwaga Claudiyusi wa kabiri yari yarashyizeho itegeko ribuza abasirikare, ingabo z'igihugu gushaka abagore. Uyu mwami Claudiyusi wa kabiri yari yarashyizeho itegeko ribuza abasirikare, ingabo z'igihugu gushaka abagore. Yizeraga ko abasirikare badafite imiryango aribo barwana, aribo bashaka gutanga umusaruro ku rugamba, aribo bashaka kurwana neza,
batitaye ku bagore, batitaye ku bana basize inyuma, bakarwana ntacyo bahomba. Burya umuntu udafite icyo ahomba arwana nk'ikihebe bavandimwe. Ariko uyu Saint Valentin, uyu wiswe Saint Valentin, uyu Valentin we ntiyemeye iri tegeko, ahubwo we yakomeje gushyingira abasirikare mu ibanga rikomeye. Uyu witwa Valentin, uyu mupadiri witwa Valentin yakomeje gusezeranya, akomeza gushyingira abasirikare mu ibanga rikomeye. Nyuma rero ibi byaje kumenyekana, Valentin atabwa muri gereza, atabwa muri yombi, ari naho yaje kwicirwa. Nyuma yaje no kwicwa, agwa muri gereza. Nyuma y'urupfu rwa Valentin, Kiliziya Gatolika yamugize umutagatifu, arekera kwitwa Valentin, ahubwo yitwa Saint Valentin. Nimwe bavangwa Saint Valentin, se ni mutagatifu Valentin. Bisobanuke neza, hari benshi bavangwa Saint Valentin ariko batazi ubusobanuro bw'iri jambo. Mbere yitwaga Valentin, ariko akoze ibikorwa Kiliziya yaje kumwita se, yamuhaye izina ry'ubutagatifu, ntiyitwa Valentin, ahubwo atangira kwitwa mutagatifu Valentin. Ariho haturutse izina Saint Valentin. Maze itariki yapfiriyeho ariyo tariki ya 14 Gashyantare ihinduka umunsi wo kumwibuka. Icyitonderwa nshuti muvandimwe muyisilamukazi uteze amatwi iki kiganiro, menya ko ibi byose bifite inkomoko mu idini ya Gikristu n'umuco w'Abaroma, si mu idini ya Isilamu. Ntabwo ifite inkomoko mu idini yacu y'Ubuyisilamu, si mu idini ya Isilamu, ahubwo ibi ngibi bifite inkomoko mu mico ya Gikristo ya Katolika ndetse n'imigenzo y'Abaromani. Mu myemerere y'idini ya Isilamu, nta muntu n'umwe twemera ko ari umutagatifu. Nta n'umwe ugomba kwitwa umutagatifu, kubera ko ubutagatifu tuzi nyirabwo. Ubutagatifu n'ubw'Imana Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala wenyine. Ubwo rero kuvuga ko umuntu runaka ari umutagatifu, iryo ni ibangikanyamana rikuru. Kuvuga ngo umuntu ni umutagatifu no kwizihiza iminsi y'abatagatifu, iryo ni ibangikanyamana rikuru rivana umuntu mu idini w'Isilamu, ahubwo rikamujyana mu burakari bwa Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala. Imana ibiturinde. Mvuza ko kugira ngo nsobanure neza uyu mutagatifu, uyu Saint Valentin ninde. Ntabwo umuyisilamu yemerewe gukoresha imvugo Saint Valentin, kubera ko ibi ngibi bikura umuntu mu idini w'Isilamu. Imana ibiturinde bavandimwe. Icya kabiri, uko Saint Valentin yakwirakwiye ku isi. Ni gute Saint Valentin ko yari uw'Abaromani, ni gute yaje gukwirakwira ku isi turiho bavandimwe? Mu kinyejana cya 14 uyu munsi watangiye gufatwa nk'umunsi w'urukundo mu Burayi, cyane cyane mu gihugu cy'Ubwongereza, mu bwami bw'Ubwongereza ndetse n'Ubufaransa. Nyuma yaho hatangiye koherezwa amakarita y'urukundo, haza indabo, shokora, impano zitandukanye n'ubucuruzi butandukanye. Ariko ubucuruzi bwabyinjiyemo cyane cyane mu kinyejana cya 20, nibwo babonye ko uyu munsi bashobora kuwubyaza inyungu nyinshi, bahita batangira kuwushoramo bizinesi binjiriza amafaranga. Ibigo by'ubucuruzi byawugize amahirwe yo gushaka inyungu, bituma umunsi wa Saint Valentin uhinduka isoko rinini ry'amafaranga.
Aha rero bavandimwe, intego nyamukuru ntiyari ikiri urukundo, ahubwo yahindutse inyungu, yahindutse bizinesi ndetse n'irari ritandukanye, nk'uko tugiye kubibona mu nyigisho zikurikira. Icya gatatu, Saint Valentin isobanura icyo Saint Valentin isobanura muri iki gihe cya none. Ku gika cya gatatu tugiye kurebera hamwe icyo Saint Valentin isobanura mu gihe cya none. Bavandimwe, uyu munsi wa Saint Valentin, Saint Valentin ntikibandwaho ku bashakanye gusa, ntikiri umwihariko w'abashakanye, ahubwo abasore n'inkumi bakora ubwangizi basambana ku mugaragaro. Uyu munsi abasore n'inkumi bawukoraho ubwangizi bw'ubusambanyi ku mugaragaro. Habaho ibirori by'ubusinzi bukabije, habaho indirimbo n'imbyino nyinshi habaho indirimbo nyinshi n'imbyino ziteye isoni z'urukozasoni, nk'uko tubibona ku mbuga nkoranyambaga. Hakabaho gusambana ku rwego rwo hejuru birenze ukwemera. Abavandimwe, urumva ko uyu munsi ni umunsi w'amakuba, ni umunsi w'ubwangizi kuruta ko ari umunsi w'urukundo. Nshuti bavandimwe, uyu munsi rero waje guhinduka umunsi wo gusenya. Uyu munsi wa Saint Valentin wiswe umunsi w'urukundo, ariko waje guhinduka umunsi wo gusenya indangagaciro na kirazira, kwangiza ubuzima bw'urubyiruko no guteza ibyaha byinshi bitandukanye ku mugaragaro. Muzasanga ari wo munsi leta ifungaho abatwaye ibinyabiziga benshi basinze. Muzasanga ari umunsi abasambanyije abana batujuje imyaka y'ubukure bajya muri gereza, ukorwaho ibyaha byinshi bitandukanye. Icya kane tugiye kurebera hamwe, ese ni izihe ngaruka mbi za Saint Valentin ku rubyiruko n'imiryango? Uyu munsi ufite ingaruka zikomeye cyane. Ingaruka mbi za Saint Valentin ku rubyiruko n'imiryango uyu munsi bavandimwe ifite ingaruka zikomeye cyane. Ku uyu munsi imiryango irahangirikira, imiryango irahababarira bavandimwe, aho usanga abagore bafite abagabo bajya kubona n'abandi bagabo batari ababashatse ngo ni umunsi w'urukundo, aho usanga abagabo bajya kubonana n'abandi bagore batashatse basize ababo bashatse ngo ni umunsi w'urukundo. Ingaruka rero, twinjira mu ngaruka zitandukanye ziboneka ku uyu munsi wa Saint Valentin. Ingaruka ya mbere, ubusambanyi bukabije. Abasore n'inkumi bafata ubusambanyi bukabije. Abasore n'inkumi bafata uyu munsi nk'umwanya wo gukora ibyaha, bagasambana ku mugaragaro, nta soni, nta bwoba, nta no gutinya Imana bafite bavandimwe. Icya kabiri, indi ngaruka ya kabiri iboneka ku uyu munsi wa Saint Valentin ni ugusambanya abana b'abakobwa ku ngufu. Abakobwa benshi baryoherwa n'amagambo y'urukundo n'impano zitandukanye, ngaho ama-iPhone bahabwa, ngaho imodoka bahabwa, ariko bakisanga basambanyijwe. Bamwe bagasambanywa ku ngufu kubera ibiyobyabwenge, abandi bagasambanywa kubera uburiganya n'impano n'akarimi kareshya bahawe. Ingaruka ya gatatu, inda zitateganyijwe ku munsi wa Saint Valentin. Abakobwa benshi baterwa inda batiteguye, bikabasigira gutakaza amashuri, bakava mu ishuri bitunguranye, ubuzima bakarangiza uyu munsi ubuzima bwangiritse, tutibagiwe n'ibikomere bitandukanye basigirwa n'uyu munsi wiswe Saint Valentin, ngo ni umunsi w'abakundana.
Indi mpamvu cyangwa se indi ngaruka ya kane yo ku uyu munsi wa Saint Valentin, indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina zanduzwa urubyiruko cyane cyane kuri uyu munsi, harimo icyorezo cya sida cyatumazeho benshi, sida n'izindi ndwara zica ubuzima buhoro buhoro, cyane ko urubyiruko rw'ubu usanga rufite imvugo ibabaje cyane, aho bavuga ngo ntidutinya sida ngo ahubwo dutinya inda. Ariko mwibuke ko iyi ndwara irangiza yishe benshi bavandimwe, n'ubu ngubu ikibica. Nk'ubu ngubu ikigo cy'ibarurishamibare kigaragaza ko sida ikiri mu baturage cyane, ariko akenshi yandurwa iyi sida yinjira mu rubyiruko k'uyu munsi wa Saint Valentin, kubera ko baranywa bagasinda bakanywa ibiyobyabwenge bakireturuva batazi ibindi bikorwa byakurikiye nyuma y'aho ngaho. Ingaruka ya gatanu y'uyu munsi wa Saint Valentin, ubusinzi n'ibiyobyabwenge. Uyu munsi uhuzwa n'inzoga nyinshi, ibiyobyabwenge bigatuma habaho impanuka mu muhanda, habaho urugomo, hakabaho n'ubwicanyi butandukanye bavandimwe. Ibi byose rero bigaragaza ko umunsi wa Saint Valentin atari umunsi w'urukundo, ahubwo ari umunsi w'ibyaha n'ubwangizi bukabije. Nk'uko tubonye izi ngaruka zose, ibi byose biragaragaza ko umunsi wa Saint Valentin atari umunsi w'urukundo, ahubwo ari umunsi w'ibyaha n'ubwangizi butandukanye. Nyuma y'ibyo rero turaza ku kibazo twabajijwe n'umuvandimwe. Twasobanuye izi mpamvu zose, ariko hari ikibazo twabajijwe n'umuvandimwe tunamushimira cyane, aho yabajije ati, ese ni iyihe mpamvu abayisilamu batizihiza umunsi wa Saint Valentin? Yabajije ikibazo cyiza, ni iyihe mpamvu ko tubona andi matorero yose yizihiza umunsi wa Saint Valentin, ni iyihe mpamvu abayisilamu bo bahezwa ku uyu munsi wa Saint Valentin, mu gihe ari umunsi wiswe umunsi w'urukundo, mu gihe ari umunsi wahariwe abakundanye? Muvandimwe, idini ya Isilamu mbere na mbere ifite amahame asobanutse. Idini ya Isilamu ifite amahame igenderaho, ntayegayezwa, atagomba kongerwamo ayandi. Ikindi ni uko abakundana bigomba guhoraho umunsi ku wundi, ntabwo bigomba kugira umunsi umwe mu mwaka. Icya mbere ni ukubahiriza, impamvu abayisilamu batizihiza Saint Valentin ni ukubahiriza imigenzo yemewe n'Imana Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala. Abayisilamu bagomba kubahiriza imigenzo yategetswe n'Imana ndetse n'iyashyizwe n'intumwa y'Imana Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ibyo bigashimangirwa n'amagambo y'Imana matagatifu aboneka muri suratu Al-Maida aya ya 3, aho Imana ivuga iti, اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن Imana iravuga iti, uyu munsi mbuzurije idini ryanyu kandi mbasenderejeho inema zanjye, nanabahitiyemo ko Isilamu iba idini ryanyu. Imana iti, uyu munsi mbuzurije idini ryanyu, bivuze ko Imana yaduhaye idini yuzuye idafite ikindi cyo kongerwamo na kimwe bavandimwe. Ngo kandi mbasenderejeho inema zanjye,
nanabahitiramo ko isilamu iba idini ryanyu. Ibi bivuze ko idini ya isilamu yuzuye bavandimwe, nta yindi mihango, nta yindi migenzo ikwiye kongerwamo. Icya kabiri, indi mpamvu abayisilamu batizihiza umunsi wa Saint Valentin ni ukutitandukanya n'imigenzo. Tugomba kutitandukanya n'imigenzo itari ya isilamu. Intumwa y'Imana Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yaravuze iti, uzisanisha n'abandi mu bikorwa bibi akifatanya n'abantu mu bikorwa bibi by'ubwangizi, nawe azaba ari umwe muri bo, nawe azabarwa hamwe nabo. Iyi mvugo iboneka mu gitabo cya Abu Dawud. Impamvu abayisilamu batizihiza Saint Valentin ni uko ari umunsi ukorwaho amabi, ni uko ari umunsi ukorwaho ubwangizi. Turamutse tuwizihije, natwe twabarwa hamwe n'abari abakora buriya bwangizi bavandimwe. Ibi bisobanurira ko umuyisilamu atagomba kwigana imigenzo idafite inkomoko mu idini ya isilamu, cyane cyane iyo migenzo iganisha ku byaha. Icya gatatu, kwirinda ibyaha bigaragara kuri uyu munsi. Abayisilamu impamvu batizihiza uriya munsi ni uko baba bagira ngo birinde kwivanga mu byaha bikorwa kuri uriya munsi. Umunsi wa Saint Valentin ni umunsi uhuzwa n'ubusambanyi, ubusinzi, gusambanya abana b'abakobwa, n'ibindi bikorwa byose biteye isoni biba kuri uriya munsi. Imana Nyagasani ikatuburira nk'uko tubisanga muri sura Al-Isra aya ya 32, aho Imana ivuga iti, ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Imana iravuga iti, ntimukegere ubusambanyi, muramenye ntimuzegere. Ntabwo Imana yabujije abayisilamu gusambana, ahubwo Imana yaravuze ngo muramenye ntimuzegere. Uretse no gukora ubusambanyi, ntimuzanabwegere. Mu by'ukuri bwo ubusambanyi ni icyaha gikomeye, bukaba n'inzira mbi, bukaba n'igikozasoni. Muramenye ntimukegere ubusambanyi, mu by'ukuri bwo ni icyaha gikomeye mu maso y'Imana, bukaba igikozasoni ndetse bukaba n'inzira mbi. Ingingo ya 6, ese idini ya isilamu ivuga iki ku rukundo rwa nyarwo? Isilamu ivuga iki ko uriya munsi wa Saint Valentin bawitiriye umunsi w'abakundanye? Ese idini ya isilamu yo ivuga iki ku rukundo rwa nyarwo? Isilamu bavandimwe, isilamu ntiyanga urukundo, ahubwo irarushyigikira cyane, ariko ikarushyigikira mu buryo bwemewe kandi bwubaha, bukanahesha icyubahiro Nyagasani, umuremyi w'ibiremwa byose. Urukundo rwa nyarwo muri isilamu rugaragarira mu gushaka mu buryo bwemewe, kubaha uwo mwashakanye, kwita ku muryango, kugirira impuhwe ababyeyi, gufasha abakene n'ibindi bitandukanye. Ibi bigashimangirwa n'amagambo y'Imana matagatifu aboneka muri surati Rum aya ya 21. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Imana Nyagasani iravuga iti, no mu bimenyetso bye no mu bimenyetso bya Nyagasani nuko yabaremeye abagore
ababakomoyemo no mu bimenyetso bya Nyagasani nuko yabaremeye abagore ababakomoyemo. Hawa cyangwa se Eva yakomotse mu rubavu rwa Adamu kugira ngo mubabonemo ituze, anashyira urukundo n'impuhwe hagati yanyu. Mu by'ukuri muri ibyo bimenyetso harimo inyigisho kuri ba bandi batekereza, muri ibyo harimo inyigisho kuri ba bandi bafite ubwenge, kuri ba bandi bafite ubwonko bukora neza. Ibi rero bigaragaza ko urukundo nyarwo ni urushingiye ku gushyingiranwa, ntabwo ari kuri za kopinaje, ntabwo ari ku busambanyi bukorwa nk'uko tubibona abavandimwe. Tugana ku musozo rero w'inyigisho ya Saint Valentin, umwanzuro ukomeye nshuti zanjye bavandimwe, Saint Valentin si umunsi w'Imana, si umunsi w'idini ya Isilamu, si umunsi w'indangagaciro na kirazira by'ikiremwamuntu ndetse n'indangagaciro z'igihugu cyacu nk'u Rwanda, ahubwo ni umunsi wazanywe n'umuco w'abanyamahanga, wahindutse urubuga rwo gusenya urubyiruko. Nk'uko tubibona, uba umunsi wo kwangiza abana b'abakobwa no gukwirakwiza ibyaha, ubusinzi n'ubundi buhemu bitandukanye. Umuyisilamu nyakuri rero akunda Imana Nyagasani mbere ya byose. Umuyisilamu ukunda Imana mbere ya byose, nyuma agakunda mu buryo bwemewe. Yanakundana agakundana mu buryo bwemewe, yirinda imigenzo imushyira mu byaha, yirinda imigenzo yamujyana mu bibi, yirinda ibikorwa byamujyana mu burakari bw'Imana Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala. Bavandimwe rero, dufate icyemezo cyo kureka igihimbano cya Saint Valentin, ahubwo duharanire urukundo rufite isuku, ruyobowe n'amagambo y'Imana aboneka muri Quran ndetse na Sunna z'intumwa y'Imana Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Niba rero ukunda Imana, niba wifuza ijuru, muvandimwe uteze amatwi ikiganiro, fata icyemezo uyu munsi, va mu mico mibi ya Saint Valentin. Allah atuyobore twese, aturinde ibikorwa bibi, ibigaragara ndetse n'ibyihishe, aduhe urukundo rutunganye rutuganisha mu muweze, ruzatugeza no mu ijuru ku munsi w'imperuka, ruzatugeza no mu rukundo rw'Imana nk'uko twayibonye mu kiganiro cyatambutse. Allahumma amin. Wowe rero tugeranye kuri uyu munota, sangiza iyi video inshuti zawe n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo barokoke ibyago biba kuri uyu munsi wa Saint Valentin, cyane cyane abana b'abakobwa kuko nibo bahangirikira. Reka duhure mu biganiro by'ubutaha rero, tuzaza tuvuga ku bijyanye n'ukwezi kwa Ramadan abayisilamu bagiye kwinjiramo. Icyo kiganiro nacyo ntuzagicikwe. Amahoro y'Imana, impuhwe n'imigisha nibyo mwifurije. Wabila tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.